murumva radio ijwi rya Amerika. Turabashuhuje nshuti muteze amatwi radio ijwi rya Amerika, tubaha ikaze mu makuru yacu mu gitondo cyo kuri iki cyumweru. Washington DC muri kumwe nanjye Jeffrey Mutagoma. Amakuru yacu turahera kuyo mu karere k'ibiyaga bigari, nyuma turaza gukomereza ku kiganiro ejo mutegurirwa n'urubyiruko rwo mu Rwanda, naho guhera saa 12 ni ikiganiro dusangira ijambo nk'uko bisanzwe buri cyumweru. Amakuru yo muri iki gitondo tuhere kwavugwa hirya no hino ku isi. Muri Somalia abantu 17 baguye mu gitero cyagabwe ku kigo cya gisirikare n'abarwanyi b'umutwe wa Islam wa Al-Shabab ejo kuwa gatandatu. Icyo kigo cya gisirikare cyitwa Basle kiri mu karere k'amajyepfo yahitwa Shabel mu majyepfo ashyira uburengerazuba bw'igihugu. Abashinzwe umutekano bavuze ko icyo kigo cyafashwe n'abarwanyi ba Al-Shabab kumara igihe gito. Bahateye bakoresheje biyahuzi batwaye imodoka zirimo ibisasu biturikirizaho, nk'uko umusirikare wa Somalia yabibwiye ibiro ntaramakuru by'Abongereza Reuters. Gusa atanga ko amazina yatangazwa kuko adafite uburenganzira bwo kuvugana n'itangazamakuru. Yavuze ko abasirikare barindwi ba leta baguye muri icyo gitero cyahitanye abarwanyi 10 ba Al-Shabab. Abaturage babibonye bavuze ko Al-Shabab yatwitse imodoka za gisirikare izindi kazitwara. Al-Shabab yasohoye itangazo yigamba icyo gitero, ivuga ko yishe abasirikare 57 ba leta. Uyu mutwe ariko uhora utanga imibare rutitangazwa na leta. Abategetsi bo muri Somalia ntibabonetse ngo bagire icyo bavuga kuri iki gitero. Ingabo z'Ubuhinde zirwanira mu mazi zacyuye abashimusi 35 b'Abanyesomalia kuri uyu wa gatandatu, zibashyikiriza polisi y'icyo gihugu iri mu mujyi wa Mumbai. Ni nyuma y'iminsi 100 y'ibikorwa byo kurwanya abajura n'abashimusi bakorera mu gace gashyira uburasirazuba bw'inyanja itukura. Ingabo z'Ubuhinde nizo nyinshi zikomoka mu gihugu kimwe ziri muri ako gace k'ikigobe cya Eden n'igice cy'amajyaruguru inyanja y'Abarabu. Zafashe abo bashimuse mu cyumweru gishize bamaze amezi 3 bigaruriye ubwato bwitwa Ruwen bwari buvuye ku cyambu cya Somalia. Ingabo zifatanyije n'iza Amerika n'Uburayi zibanda ku kurinda amato anyura mu nyanja itukura akunze kwibasirwa n'abarwanyi b'Abahuti bashyigikiwe n'igihugu cya Yemen. Kugeza ubu abo bashimusi bamaze kugaba ibitero bigera kuri 20 ku mato anyura muri aka gace kuva mu kwezi kwa 11 umwaka ushize. Ibi bituma igiciro cy'ubwishingizi no gutanga umutekano kuri aya mato birushaho kwiyongera ku bigo mpuzamahanga bikora ubwikorezi bw'ibicuruzwa. Byatumye kandi amato yikoreye ibicuruzwa ahitamo kunyura inzira ya kure, nk'uko bitangazwa n'ingabo z'Ubuhinde zirwanira mu mazi. Zemeza ko icya kabiri cy'amato cyanyuraga muri aka gace kuva mu kwezi kwa 11 gisigaye cyerekeza mu gice cy'amajyepfo ya Afurika kubera ibitero by'abarwanyi b'Abahuti bavuga ko bifatanyije n'Abanyepalestina mu ntara ya Gaza. Perezida Vladimir Putin w'u Burusiya yatangaje ko ubutegetsi bwe bwataye muri yombi abantu 4 bakekwaho kugira uruhare mu gitero cyagabwe mu nzu ikorerwamo ibitaramo i Moscow mu murwa mukuru kigahitana abantu 133. Mu ijambo yagezaga ku baturage kuri wa gatandatu, Perezida Putin yavuze ko abo batawe muri yombi berekezaga muri Ukraine. Yavuze ko igihugu cye cyakajije umutekano ategeka ko ku cyumweru hazaba umunsi w'icyunamo mu gihugu hose. Abatawe muri yombi uko ari 4 bari mu itsinda ry'abantu 11 bafashwe ku wa gatanu bakekwaho kugira uruhare mu kugaba icyo gitero mu nzu ikorerwamo ibitaramo mu murwa mukuru w'igihugu. Ukraine yahakanye yivuye inyuma kugira uruhare muri icyo gikorwa, ivuga ko Perezida Putin w'u Burusiya n'abandi banyapolitiki bo muri icyo gihugu barimo kuyisarika mu rwego rwo kugira ngo bongere amajwi babashyigikira mu ntambara u Burusiya bwashoye kuri Ukraine ubu itangiye umwaka wa gatatu. Itsinda rifitanye isano na leta ya Kiyisilamu muri Afghanistan ryegambye icyo gitero ribinyujije mu itangazo ryasohotse ku mbuga mpuzambaga. Umukozi wo mu nzego z'ubutasi za Leta Zunze Ubumwe za Amerika yabwiye ibiro ntaramakuru by'Abanyamerika Associated Press ko inzego z'ubutasi za Amerika zemeje ko icyo gitero cyagabwe na leta ya Kiyisilamu. Mukomeje kumva radio ijwi rya Amerika ivugira i Washington DC mu Kinyarwanda no mu Kirundi. Mukanya ni amakuru avugwa mu karere k'ibiyaga bigari byo muri Afurika. Perezida Yoweri Museveni wa Uganda muri iki cyumweru yagennye umuhungu we General Muhoozi Kainerugaba kuba umukuru w'ingabo z'igihugu, bivuga ko ari we umukurikira mu buyobozi bukuru bw'igisirikare cyose cya Uganda. Ignatius Baizi nibyo atubwira. Kainerugaba yari asanzwe ari umujyanama mukuru wa Perezida Museveni mu birebana n'ibikorwa by'umutwe w'ingabo udasanzwe kuvuma 2022. Jenerali Muhoozi yari amaze igihe kinini azenguruka igihugu cyose avugira mu materaniro ya politike ibyafatwaga nk'aho yitegura kwinjira muri politike ndetse akazasimbura se. Yari anafite itsinda ry'abanyapolitike bato n'abakuru bagendaga bamwamamaza ngo azabe umukuru w'igihugu. Ese izi mpinduka mu gisirikare zaba zivuze iki?
nabajije mwambusya ndebesa umwarimu wigisha politike muri kaminuza ya Makerere ati ntibisanzwe huko bishobora gutuma habaho guharanira inyungu z'uruhande rumwe simbona ukuntu umuntu agomba gutanga raporo kuri se mu bibazo by'ubuyobozi bwa leta ariko nibisanzwe muri Afrika ni kimenyetso cyerekana ko demokarasi yigenga idashoboye gushinga imizi ku mugabane birashoboka ko arimo guha umuhungu w'imbaraga nyinshi zo kugenzura abashinzwe umutekano cyane cyane mu gihe ashobora kubaho inzibacyuho no guhererekanya ubutegetsi kuva kuri Museveni Ijwi rya Amerika kandi ryavuganye n'abaturage basanzwe kugira ngo rimenye icyo batekereza ku mpinduka umukuru w'igihugu yakoze. Muhozi Kenner ruga bafite ibintu bitatu. Icya mbere ni umusirikare. Icya kabiri ni umuhungu wa president. Ariko ikindi cya gatatu ni umunya Uganda. Kibazo kiri mbese uyu ko ari umuhungu wa president. Mbese president yagendereye iki? Yabaza iki? Uko kubara kwa president kwagenda kuri ibyo ntarigisha ahora arabara ngira ngo niyo mpamvu amaze kigiye kugira nk'imyaka 40 mu butegetsi kuko president azi gukora kubara kwa politiki ariko nk'abanya Uganda iyo turukuja ntsi heza cyane ngira ngo muri kubwashize umuhungu we kiri kutwereka iyo turukuja aba Museveni abo muhungu we bose niri ni dictators ni bamvuge nje nyine ntabashaka guhakanywa so kiri kuri twebe nk'abanya Uganda Abanyayuganda benshi babona generali Muhoozi Kainerugaba rugaba nk'umuntu se ategura kuzamusimbura ku butegetsi kubera ko arimo gusaza n'imbaraga z'umubiri zigenda zigabanyuka iba ariko byateye runtu mu buyobozi bw'ishaka riri ku butegetsi bya NRM ku ruhande rumwe hari abayobozi bakuru bishaka n'abajenerali bagiye mu kiruhuko cy'izabukuru bashyigikiye icyo gitekerezo ku rundi ruhande ukahasanga barahira ko batazigera bemera ko umuhungu wa perezida asimbura se umwe mu bumva ko generali Muhoozi adafite ubushobozi bwo kuyobora Uganda ni generali Kayinda Utafide wafatanyije na perezida Museveni bakiri inyeshamba kuva muri za 1980 kandi bakaba ari ministri w'intwari yo hagati mu gihugu avugana n'abaturage mu burengerazuba bwa Uganda vuba ha uko niko Kayinda Utafide yavuze ati mwagiye mwumva birirwa babesha ko nanga mwene Museveni oya nta mpamvu nakwanga generali Muhoozi nk'umuhungu wa Museveni icyo nanga ni Muhoozi mwene Museveni kuba perezida wa Uganda ibyo biratandukanye rwose kuko ntabwo tuzatora uzaba umuhungu wa perezida Museveni tuzatora uzaba perezida wa Uganda icyo kuvuga ngo azabe umukuru w'igihugu ntabwo ngishyigikiye na gato kandi ntabwo nabihisha amategeko y'igisirikare abuza umusirikare wese ukikirimo kwivanga mu buryo bweruye muri politiki y'amashaka ariko generali Muhoozi we amaze igihe kinini akora ibisa nko kwiyamamaza nyamara abandi basirikare bagiye bavuga amagambo ya politiki mbere bagiye bashirwa mu nkiko za gisirikare iyo ugenda hirya no hino mu gihugu ugenda ubona ibyapa binini by'amashusho y'umuhungu wa perezida hariho n'ubutumwa bwerekana ko ariwe uzaba perezida wa Uganda mu bihe bizaza bamwe mu basesenguzi bya politiki bavuga ko iki ari ikimenyetso cy'uko umuhungu wa perezida we ari hejuru y'amategeko agenga abasirikare mwivugurura ry'abagize guverinoma ye perezida nahaye imyanya y'ubuministiri bamwe mu bagendaga bamamaza umuhungu we bakanamuherekeza mu manama ya politiki nk'uko profeseri Mwambusya abivuga ibi bigomba kuba biri mu mugambi wateguwe birasa nk'aho ahemba umuhungu we yizera kubaha imyanya y'ingenzi muri guverinoma byaba ari ukubategurira ubundi buyobozi muri leta izaza ishobora kuzaba iy'umuhungu we cyangwa undi muntu wese ushyigikiwe na Museveni akaba agomba guhemba abo bantu bazaba bizerwa ku bantu ku biti byabo atari inzego z'ubutegetsi benshi mu batanze ibitekerezo byabo ku mbuga nkoranyambaga basobanura ko ishyirwaho ry'umuhungu we ari inzira yo gushimangira imiyoborere y'umuryango wa perezida Museveni muri Uganda cyane cyane ko umugore we Janet Museveni nawe amaze imyaka myinshi ari ministri ubu akaba ari ministri w'uburezi murumuna we generali Salim Musare nawe ayoboye ishami rya leta rigamije guteza imbere ubutunzi mu gihugu kandi bene wabo wa perezida nabo bafite imyanya ikomeye muri leta Ignatius Sibahizi, Ijwi rya Amerika, Uganda.
tuve muri Uganda tuze mu Rwanda I Kanombe hari ingoro y'umurage w'ubuhanzi mu mezi y'icyumweru habereye umuhango wo kumurika amafoto y'abanyarwanda bo hambere barimo n'abategetse Rwanda mu gihe cy'acyami umuyobozi w'ingoro z'umurage mu Rwanda ambassade Robert Masozera avugana n'ijwi rya Amerika yavuze ko aya mafoto azaza ibicyuho cyariho kuko n'amafoto ahagije hari mu biko bw'ingoro y'umurage asumutakabuyi nibyo atubwira ikanombe mu ngoro y'umurage n'ubuhanzi hahoze atuye president Habyarimana Juvenal ubu hahinduwe ikigo cy'ubugeni n'ubuhanzi habereye umuhango wo kumurika amafoto y'abanyarwanda bo hambere aya mafoto yafashwe mu gihe cyo hambere nkuko twabisobanuriwe na ambassadeur Robert Masozera uyobora ikigo cy'ingoro z'umurage w'u Rwanda n'umuhango ukwerekana no kumurika amafoto yo hambere aya ni amafoto ya kera yafashwe muri ya myaka 1930 kuzageza 1980 aya mafoto rero yaturutse ahantu henshi hatandukanye cyane cyane mu miryango imiryango irimo abaswisi bakoraga hano mu Rwanda kera ndetse n'ibigo bya leta byaho ariko hari ndandi yaturutse mu bihugu by'u Burayi ndetse no muri Amerika hano twerekanye gusa agera ku ijana ariko dufite arenga 2000 ubundi igikorwa cyo kwegeranya aya mafoto no kuyatunganya neza kuko amenshi yarashaje cyatewe inkunga n'igihugu cy'Ubusuwisi witegereje aya mafoto urasanga garagaza uko abanyarwanda babagaho mu gihe cyo hambere uko bitabiraga ibirori imirimo y'amaboko bakoraga uko bambaraga imisokoreze yabo ubworozi nuko bitwaraga mu gihe cyo gusangira muri aya mafoto kandi hagaragara bamwe mu bami bayoboye u Rwanda n'imiryango yabo nk'umwami Musinga ndetse na Rudahigwa ambassadeur Masozera yumvikanisha ko ingoro z'umurage w'u Rwanda zari zifite icyuho cyo kutagira amafoto yo hambere twari dufite icyuho aya mafoto azirero kuziba icyo cyuho twari dufite kugira ngo natwe tugire tuyagire mu bubiko bwacu noneho abagana ishyingura nyandiko ikigo cyacu nibura bagiye banabona amafoto murabizi ko amafoto aravuga kurusha n'inyandiko ni amafoto meza ni amafoto arimo ubutumwa ni amafoto arimo amateka abakiri batoya rero ari nabo umuntu abatekereza cyane bamegeye amateka kandi bashobora nabo kuyakoresha nuvuga ngo ibyo mwabonye hano icyo turimo kwerekana hano ibyinshi ntabwo byigeze bishyirwa ahagaragara byari mu miryango abayifite byabitse ariko ubu ngubu twatangiye kuyashyira ahagaragara aya mafoto azakomeza kumurikwa hirya no hino mu gihugu kugira ngo abakiri bato babashe kumenya amateka y'u Rwanda rwo hambere asumutakabuye Ijwi rya Amerika ikanombe mu ngoro y'ubugeni n'ubuhanzi mukomeje kumva radio Ijwi rya Amerika ivugira Washington DC mu Kinyarwanda no mu Kirundi tugeze mu mwanya w'ikiganiro ejo dutegurirwa n'urubyiruko rwo mu Rwanda Ibe byiza kuri mwese mutajya muhema gukurikira gahunda zose za radio Ijwi rya Amerika twumvikanira ku murongo w'ijana na kane ibice bitatu FM ndizera mukomeje kugubwa neza aho muherereye mu bice bitandukanye by'isi tugeze mu mwanya w'ikiganiro ejo ikiganiro mutegurwa kandi mukanagezwaho n'umuryango Ejo Youth Echo ukoresha itangazamakuru mu kwimakaza umuco w'amahoro mu Rwanda ndetse no mu karere k'ibiyaga bigari kuri mikoro rero muri kumwe nange Kareme Patrick Bikers Rika nkubwire kuri ikiganiro ejo kuri radio Ijwi rya Amerika ni ku 104 nibice bitatu FM Kuvuka na numwe ubihitamo ndetse kandi na nuhitamo ko azavuka ameze gusa hari bamwe mu bana bavuka bafite ubusembwa ugasanga zimwe mu ngingo zarakuze cyane kuruta ibisanzwe cyangwa se bakavuka bafite ubumuga bugiye butandukanye umuntu yavuga ko budasanzwe Hari abaturage bamwe na bamwe bafite imyumvire yuko umwana wavutse afite ubusembwa budasanzwe babyitirira amarozi. Mu kuvuga ko umwana hari ibyo umubyeyi agira mu ruhare ibindi ugasanga byikoze gusa iyo umubyeyi abyaye umwana ufite ubumuga cyane cyane ubusembwa bwihariye twavuga nko kuvuga afite zimwe mu ngingo z'umubiri nini mu buryo budasanzwe bumenyerewe nko kugira umutwe munini ibiro bidashyitse ndetse n'ibindi.
iyo umwana avutse afite ubusembwa hari byinshi abantu benshi bibaza ugasanga yewe n'umubyeyi wamubyaye atangiye kwibaza impamvu uwo mwana afite ubusembwa bamwe bagenda bashyiga ko ari amarozi cyangwa se ari imyuka mibi ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye rimwe na rimwe usanga uyu mwana wavuganye ubusembwa abuzwa bumwe mu burenganzira bw'ibutandukanye nko kuvuzwa kwiga ndetse n'ibindi bitandukanye ahubwo ugasanga ababyeyi be bahugiye cyangwa se bibanda gushaka wateje ibyo byago kubera iyo myumvire nyine hari n'igihe bigera ugasanga uwo mwana apfuye imburagiye kubera kutitabwaho ese koko umwana wese wavutse afite ubusembwa cyangwa ibibazo bidasanzwe byo mu mutwe cyangwa se by'ingingo kuko ni ibiba byaratewe n'amarozi ibazo byo kwibazwa byo ni byinshi munyemerere amatsiko ashire twakira mugenzi wanje Manishimwe Noel atugezeho inkuru irambuye kuri ingingo mu ngingo ya 18 y'itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda ijyanye no kurengera umuryango mu gika cya kabiri hasobanurwamo ko ababyeyi bombi bafite uburenganzira n'inshingano zo kurera abana babo icyakora hirya no hino mu miryango haraho usanga bitewe n'ibibazo by'imibereho umuryango unyuramo umwe mu babyeyi akora ibihabanye n'ibyo Uyu ni umubyeyi wirukira mu burasirazuba bw'u Rwanda ufite umwana w'imyaka 11 w'umuhungu. Uyu mwana we yavukanye ubusembwa ahafite umunwa ufite ubunini bukabije. Arasobanura uburyo mu rugendo rwo kwita kuri uwo mwana yatereranwe n'umugabo we akajya amuca intege. Muje kugenda mvuza byanga n'imibereho mibi nta kintu dufite. Urumva nyine n'urugo rutameze neza. Isabu dutererana ati mureke ntaga ari umwana wo kwiruka atesha abandi umutwe. Tubaho gutyo najya ngenda na ubushobozi bwa kanga nkabireka ngahagarara. Nyine yavugaga ati ntago uwo mwana yakwirirwa ashya kwa muganga kudutesha umutwe. Mureke yicare nimba apfe nimba adapfuye ubwo nuko. Ntati zani ntago twajugunye umuntu utarapfa uragira ati umujugunye agihumeka reka duhanyaze turebe no kwa muganga ni nkaho nagiye nko ku ngufu tuganira yari mu nzira y'urugendo avuga ko rutoroshye yatangiye kuva uyu mwana afite amezi atandatu kugeza uyu munsi rwo kumuvuza gusa afite icyizere ko azakira ariko ubushobozi buke bw'urugo bwagiye bubimbogamizi mu kumuvuza Tata ahubwo nyine ngo byahise byirongera biranga kongera kubona ayandi mafaranga ndiyicara turebe ko wenda twamusunikiriza wenda hari igihe azakira uko biri batangiye kumutera iyi miti nabonye uko biri byaragiye byo amo agahagamo ikintu kimeze nk'ikibyimba kigatunara twamaze kumutera imiti numva agenda byoroha numva ari umubiri ugenda ukanyarara arasunuka gukagira ngo harimo ikibyimba kigiye no guturika uretse uyu mubyeyi wo mu ntara y'iburasirazuba hirya no hino mu bitangazamakuru mu Rwanda hajya humvikana ababyeyi biganjemo abagore batereranwa n'abagabo babo biturutse ku kuba barabyaye umwana ufite ubumuga cyangwa ubusembwa ese mu gihe umuryango ubyaye umwana ufite ubusembwa cyangwa ubumuga runaka ababyeyi bombi baba bakwiye kubyitwaramo gute ni kimwe mu bibazo twabajije umuyobozi w'akarere ka Kirehe wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage madame Mukandayisenga Janvier mu kiganiro kigufi twagiranye turabwira umugabo n'umugore ko bakwiye kwakira uwo mwana wavutse uko yaba ari kose yaba afite ubusembwa tuvuge afite ibibari afite umutwe munini afite amaso manini mu buryo budasanzwe tubona butari normal n'ukugira inama uwo muryango gufatanya icyo kibazo ni ikibazo cyo yakivutse mu muryango umwana kuye kwitabwaho n'ababyeyi bombi ariko akenshi dusanga umubyeyi w'umugore ariwe wita kuri uwo mwana umugabo ugasanga rimwe na rimwe aravuga wa mugore uyu mwana wamukuye he tutirengagije ko umugabo ari wateye umugore inda ubwo rero dusaba yuko wa mwana akeneye uburere akeneye kugaburirwa akeneye kwitabwaho gukorerwa isuku yewe yamara no kugera imyaka yo kujya ku ishuri akeneye kujyanwa ku ishuri kandi ibyo byose abikorerwa n'ababyeyi bombi rero kugira ngo umubyeyi umwe atariwe wikorera icyo kibazo wenyine wo kwita kuri uwo mwana nawe agatangira kwikiripabiriza atahari hari icyo na cumi yahari wasanga uyu mwana arije wamubyaye se nta ruhare yabigizemo turagira ngo tugire inama umuryango umugabo n'umugore bose gufata icyo kibazo bakakigira icyabo uwo mwana ahubwo akabasha kwitabwaho akavuzwa ejo usanga bya bindi bigenda bikira bibari kwa muganga barabivura umwana kongeraga kamera neza ariko yatereraganwa agasigarana umubyeyi umwe usanga ubushobozi bubuze bwo kumujyana kwa muganga bityo no kumuvuza kugira ngo abiyakira mere neza ugasanga biranze reka tubasabe kugira urukundo rw'umwana ana babyaye kuko umwana nuwabo nubwo hari bamwe mu bagabo bagawa kubera kutuzuza inshingano zo kurera abana babo cyangwa bagatererana abagore babo uhamye butangwa n'umugabo wo mu murenge wa Mutenderi mu burasirazuba bw'u Rwanda na ufite umwana wavukanye ibibazo by'ubumuga bukomatanyije bitandukanye na bamwe mu bagabo batererana abagore babo
we afatanya n'umugore we mu bikorwa byo gukurikirana ubuvuzi bw'uwo mwana nubwo nta kizere bafite ko uyu mwana yazakira. Ubu ngubu uretse wenda nk'uvuga ngo ni ikiremwa muntu urebye ntabwo n'ibishoro biba bimugenderaho ubwabyo ari ukugira ngo tube tumufasha nyine nabo badufasha kugira ngo wenda nyine mu gihe Imana ikimutijemo umwuka ubona se imyaka ibiri n'amezi umunani ntiyegura ntagira gute nuko ntavuga nareba mbega ni ni ukuryamika aho ngaho ubwo ngubwo byaba ngombwa ukamutera wenda urimo kugira ngo mwicaze aruhuke. Uyu mugabo asobanura ko kwita ku mwana wavukanye ibibazo cyangwa ubusembwa butandukanye nk'uwabo bisaba kwihangana gukomeye ahanini ngo kugirwa n'abagore kurusha abagabo. Biza ku mpande zombi ariko nyine abadamu bo kubera ko batunga kwihangana usanga ari bo benshi ijana ku ijana noneho abagabo nyine ubwo nawe yatitwaye neza ubwo hari igihe ashobora gufata nawe umudamu nawe akamumutanirana akigendera. Ku miryango itishoboye kuvuza abana baba bafite ibibazo by'ubusembwa cyangwa ubumuga usanga ari ikibazo gikomeye kuko bisaba kutagira indi mirimo ababyeyi bakora kandi n'ikiguzi cy'ingendo n'ubuvuzi bikaba bihenze. Umuyobozi w'Akarere ka Kirehe ushinzwe iterambere ry'imibereho myiza y'abaturage Mukandayisenga Janvier arakomeza asobanura uburyo imiryango itishoboye yabyaye abana bafite ubusembwa cyangwa ubumuga butandukanye ifashwamo. Icyambere kwa muganga tuhagira programme ya PDC yita ku bana bavutse bafite ibibazo bitandukanye bakabakurikirana kugeza ku myaka 5 ndetse no gukomeza. Rimwe na rimwe hari igihe tugira imiryango idafite ubushobozi yewe bitewe naho umubyeyi yatuye kuko umwana akurikiranwa muri gahunda yo kubitaro kandi mu karere ka Kirehe dufite ibitaro bimwe by'akarere ka Kirehe. Icyo gero hari gisanga umubyeyi adafite ubushobozi bw'itike yo kugeza kwitabira ya gahunda ni bamuhaye randevu buri cyumweru cyangwa se buri kwezi. Ku karere dukiri tugira gahunda ya social support, tugira amafaranga twohereza mu mirenge yo gufasha aba bantu batishoboye kubona amatike yo kuza kwa muganga. Ikindi ashobora no kuba adafite amafaranga yo kumuvuza, ibyo navyo turabafasha. Tugira n'amahirwe ko dufite abafatanyabikorwa batandukanye mu karere kacu ka Kirehe by'umwihariko Partners in Health, shuti mu buzima. Abo bo rwose baradufasha cyane. Umuturage wese udafite ubushobozi bwo kwivuza kwa muganga yaba yahawe transfer hanze y'ibitaro by'akarere ka Kirehe, CHK Kanombe n'ahandi hatandukanye, baradufasha ku buryo bufatika. Wa mubyeyi akabasha kujyanwa kwa muganga ku buntu, yagera yakivuza akabona ibyo kurya. Turabasura mu miryango tukajya kubagandiza. Mu miryango myinshi iyo havutse umwana ufite ubusembwa cyangwa ubumuga hari aho usanga havuka amakimbirane hamwe na hamwe avamo no gutandukana kw'abashakanye, kwihunza inshingano kuri umwe mu bagize umuryango, gutererana uwo mwana agashyirwa mu kato n'ibindi bidakwiye ahanini bishingira ku kuba nta kizere baba bafite ko mwana yazakira kandi kumwitaho no kumuvuza bikaba bisaba ubwitange, umwanya n'ubushobozi bwinshi bw'amafaranga. Kugira ngo hirindwe ingaruka zose zaturuka ku kuba havuka umwana ufite ubumuga cyangwa ubusembwa butandukanye no kuba hakosorwa hakiri kare ubwo busembwa aho bishoboka mu buryo bw'ubuvuzi, abakora mu nzego z'ubuzima bafite umukoro ukomeye wo gukumira impamvu zituma umwana ashobora kuvukana ibyo bibazo. Leta nayo ikagira umukoro wo gushaka abaganga bahagije bashinzwe kubaga abana bavukanye ubumuga cyangwa ubusembwa butandukanye, hakaboneka n'abagira neza bashobora kunganira imiryango itishoboye ifite abo bana mu rugendo rwo kubitaho no kubavuza. Nitwa Noel Imana Ishimwe, nshimiye wowe ukurikiye iki kiganiro ejo. Reka twumve agace k'ikinamico Tambagira utekanye aho tugeze ku gace ka 13. Reka dukurikire. Duherukana zahaba ajya kwa Nyirarume Nkuru Nziza kumusaba ibikoresho by'ishuri, anamusaba niba hari icyo bakura mu mitungo ya nyina cyabagoboka, ariko Nkuru Nziza akamukurira inzira ku murima. Ubu bimeze bite? Nimukurikire umukino. Alo, muravugana na Nirere? Ninde tuvugana? Yesu we, Nire, ndigushe bitaba telefone. Muri bande ko ntabamenye? Bitorkas n'inshuti yawe muri kaminuza ya Rwanda. Ni kuko Dorkas, iyi telefone ni iyandese. Ni umu agent nifashishije. Yego kumva. Reka nsohoke nguhamagare. Ndakumva Nire. Yes we, Dorka.
nk'ubwo buriye warwana we kuna gushakiye akazi nka kubura nkaza no kugushaka iwanyu nka kubura nk'uko kwabagahe mana yanjye umva Povera twibitinda ungibwira ibyo kazi kubite naho ariho ubabwira akazi ko ni sawa cyane tuzajya dukorana ikindi ese we ubundi wakwiteguye ukaza kundeba hani wacu muhire nkabikunyuriramo neza byose ye baba we n'ukuri data menye ko naje muhire noneho yanyitse ariko nukaba umwana ngo ukabye doruka niba adashaka kuza kugakorera muhire se ukuke ataga gushakira aho ngaho gatako n'ugatete abana he iyo myumvire ni ya kera doruka njyewe ku cyumweru nzirirwa mu rugo niba ko gushaka akazi nzagutegereza kugeza ugeze hano saba basi nta kibazo cyane uzakureye telefone nzakuvugisha nyamaraza kara nubwo nkubaza ukanyihoyera ntuzandireho ngo waratsinzwe ako se wumbaza ikibundi irigo inshuti yangeza kumenya makuru yawe nta birenze rwose wiga nabi mbisubiremo kabiri gatatu wiga nabi nushaka kubabari erega sho Patrick nange singe ntakubeshye mfite ibibazo byinshi cyane ngaho bahukumbire n'ukuri usawe hangana kumenya kuvuga ibibazo byanjye kandi twakoye tunaze ibitekerezo kuri iyo gahunda ya debate dushaka gutangiza ibyo ni ntacyo bivuze twanabiganira nimugoroba dutashe imperekeje turagiye kugira iwacu se niba ari ibyo dushyira ku murongo tutabipanze neza byose ahubwo mbwira kuko ubuzima bwacu nibwo bwa mbere pe Patrick karame urabizi ko aho mba bandera ndabizi rwose wakanyitayeho ari we maru mfata nk'umwanzi we wa mbere oya sana none ubanza kuri waramutse yumvise ko napfuye yakoresha ibirori by'akataraboneka ko n'ukuri uzi ko ageze naho anyurira uko mama yashatse ariko sundiza ni musaza wa mama wawe gutya neza bavukana mu nda gutya neza nta no guca ku ruhande sha bahuje ababyeyi bombi kugeza kwanga bigezeho biratangaje hakiya mu nda ubuzi urya ntiyanga zahabu yureba njyewe yanga ndetse kandi ahubwo yanga abanyamuhire muri rusange kungu iki wese uri umunyamuhire kuva ryariza impamvu nabigendeyemo rero ni uko ngo mama wanjye yashakanye n'umunyamuhire noneho banamubuza akanga bikarangira bibaniye ye ibaze mu kuri none se za karano wazizi muhira mu muryango wa papa wawe ugahunga nyokuru mu kwanga gutyo koko uzi kubayo nk'utagira upfu na ruguru we basekisha imiryango yose yaranye nabo se babigukora gutyo mungu wangu bose kandi bakwangira ikiwe nyina wo kwa papa banyise umunyagatako kubera mama barabinyenge akagano abo kwa mama nabo banyita umunyamuhire kubera papa nabo barabinyenge ubundi hagati nkururimi mana uzi kubabaje we none gitanganye tunababaje patri nuko mfatwa gutyo mama na data barazize imitungo narimbizi ibyo byose biteranira mu mutwe wanjye wumva ngiye gusara neza neza mva mbuze icyo kuvuga pe uzi ko ukomerewe sha ihangane saha ihanagura amarira ucishika kira ka mushwara si byo ugomba kuba umugabo ni ukuri komera oya oya mamba kwihorera wumva bitari kera ndetse oya imyanzuro ufatanye uburakari wiyihoreza umva garuka nkubwire papa yego usijya kuryama se ngiye kuryama sha bisangwa nananiwe cyane uyu munsi nageze akazi kenshi pe amakamyo yamenye se nzi ko iyo yamenye ari bwo agira akazi kakomereye nawe nahangayikishijwe no kumenya niba imizigo yinjiye yose yuzuye yamenye ahubwo imana ishimwe ubwo uyu munsi batanye ibyo noneho cyangwa bagira ikamyo basigarana mu nzira wose ashaka ukarayemo umuhungu we nanjye ndikureba ko nazagera ku rwego nk'urwawe papa mbese ku buryo winjiye yanjye ishinga imizi igatanga akazi ku bantu benshi nk'uko bigenza mbese nyine nanjye nkaba uw'umumaro kuri njye no ku bandi twese shaka ko twabitangiye kera tukiri bato tukaba tubigezeho dushaje sha ariko humura uzabigeraho hamwe n'imana n'amashuri wize irabibyumva hanyuma rero papa yego nashaka kukubwira ko iki cyumweru cyose uhereye ejo ntazaba mpari abo uzajya hehe
Oye ni jacu fita mahugurugu wa kandu ravizi kwa rinji ya garari. Uzame nyeshe nuja guhaguru kagusi. Nyesho suza agenda wizi ndi. Za agenda nzindu te kodu fita gahunda kuzenguru kuduchetu kose tukui gataku. Kuchisha abisa, kuberi chigataku. Eee, nukari watu kwa teguwe papa. Ubuse mwabu za handi mujya gukorera amahugurwa atari gatako koko. Eh? Ubuse mwize umutekano wanyu mute. Cyangwa bibagiye abanyarugomo bawo. Nshuti muduteza amatwi mu masogonda make turaba tugeze ku isaha 12 mwanya mukurikira ikiganiro dusangira ijambo tubageza aho buri cyumweru. Mwakoze mwese kubona natwe.